kwako mufatiye mu cyuho ari gusambana no ari cy'abapolisi bagende mu cyuho ako si mu mamo mu Rwanda kugira ngo bitange mufatiye mu cyuho ari gusambana n'abapolisi ni kwisaye neze igitondo mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko nibwo umugabo witwa niyo nkuru Obedi yaje gutungurwa no gusanga umugore witwa niyo Dusenga Solange ari gusambanwa muri Lodge nkuko asobanura uko byagenze kugera gashobore kuba yamufatira muri ubu busambanye kibazo mfite no umugore wanje uri mwaha mu Lodge ari mwaha no mu Lodge umugore wanje ni dusanzwe tubana bambwira ko nk'inyuma n'iki byose ariko none nanye mufatiye mu Lodge ubwiwe n'iki bari muri Lodge naje mukurikiye namubonye injemo ndamubonye arimo asanzwe gukora icyo na akazagira na yaracuzaga abagabo baramuhombya abo bagabo bamafaranga yose barayahombye wowe ukora iki gende umushoferi ndumushoferi ntwari kamwe kuri uko adasohokamo twabonye uri gukomanga hari ariko ntaga ari gusohoka ntaga ari gusohoka banze nanye ndashaka ko wenda bamfasha gasohoka akomeza agaragaza ko nubundi wasambanyaga uyu mugore we asanzwe acumbitse mu nzu ze zerere mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Gasanze agasaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira gashobore kuba yatandukana n'uyu mugore we ataramwica ngo dore ko asanzwe nubundi amubwira ko azamwica umupanga y'iwanje w'umusirikare w'umujepi niwo amazina yitwa ndero amazina wamwita Kristiya abo atuye iwanje n'umupanga y'iwanje ndasaba ko mwadutandukanya kubera ko yarananiye buri munsi abambwira ngo azanyica n'abagabo bo n'ibiki byose n'ubu kubera kunca inyuma Habimana Augustin ashinzwe umutekano mu kagari ka Bibare ni waruri muri iki gikorwa cyo gufasha Obedi kugera gashobore kuba yabona umugore uri kumusambanya uwo dushaka niba atari we turatatwigendera twasanga uwo dushaka ari burimo naho mukategera ufite nimero z'umuntu uri buza hano bibuza kandi arimo twinjiramo arimo nyine twagendwa he nimero awurimo akimubona bahise batangira kugundagurana maze umuyobozi w'umutekano adusubiza mu magambo yo kuri iki kibazo agira ati umupanga ari kibazo kontege cyangwa se dusanze uwo umugabo yakekaga yuko ari muri Lodge dusanze ari mu wasenye kirisa ni wasenye dusanze arimo koko musanze arimo kuri ubu ngo bagiye gukurikira iki muri rusange kora abungwa batugiye gukurikirana natureba uwo mugabe amakimbana be basanzwe bafitanye cyangwa ngo batashyikirize inzego za ari ni mu gihe Obedi na Solange bahise batwarwa n'imodoka y'umutekano w'umurenge wa Kimironko gusa bakaba bafitanye abana bagera kuri babiri Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko Kuri uyu wa gatanu tariki 9 z'ukwa 12 2022 urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU bitoreye komite isimbura iyari isanzweho ku ruhande rw'abanyamuryango bavuga ko bishimira ibyo bari bamaze kugeraho ariko nanone ngo amatora yari ngombwa itembagara Andere wari usanzwe uyobora urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU ni wongere kugirirwa icyizere hari ikintu aba banyamuryango ngo bongeye kumusaba urebye hari byinshi byo kwishimira kuko urebye ibikorwa bimaze kugerwaho hari abagiye bubakirwa akora ko bagize ibibazo by'ibiza ku mazu yabo hari abo bagiye bafasha batakaje imiryango cyangwa bagize impanuka mu kazi zibabayeho ugasanga barabafasha ndetse n'abandi batakaje ingingo za bagize umugabo gutewe n'akazi uyu mwanya turishimira ko abayobozi dufite muri nembo yacu abenshi ari abacyuye igihe batangiye ubuvugizi ku baforomo n'ababyaza bakora umwuga ariko uyu mwanya amatora turimo gutora turumva dufakasinga cyane ku bantu bakora ubuvugizi ku bantu bakorera mu cyaro kuko usanga ari bafite ibibazo bitandukanye cyane cyane ku bijyanye n'umishahara na n'uduhimbaza umusi tugenda tuboneka hirya no hino opportunity abandi bagira akenshi ntabwo twunze kubageraho iby'amasaha urebye kuko imiterere y'akazi kacu ibintu by'amasaha nyine nabyo usanga arya bigongana icyo twishimira cyane mu buryo buri rusange naho umwuga ugeze ukura ugereranyije no mu bihe byashize aho mu bijyanye na education ubona abantu bagenda bongera ubumenyi ndetse bagakora ibintu bishingiye ku bumenyi apana gukora ibintu bishingiye ku myumvire y'umuntu itari evidence based ya rero umwuga uragenda ukura ikindi cya kabiri
na recognition y'igihugu kigenda kigira uko iminsi igenda iza kigombije kwibandwaho nk'ubuzi nk'uko bisanzwe n'ubundi biri mu nshingano za RNMU ni kijyanye no guteza imbere umwuga ndetse n'imibereho myiza y'abanyamwuga cyane cyane hitabwa mu bijyanye na masarere cyangwa se mushahara aho ubona harimo ikibazo cy'imishahara ugereranyije n'ibiciro biri ku isoko Gitembagara Andre wongeye gutorerwa kuyobora urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU agaruka kuri iki gikorwa ndetse akanavuga ibyo bari bamaze kugeraho n'ubuvugizi akomeje gukorera abo banyamuryango ba RNMU Kubijyanye rero n'ubuvugizi twakoze ubuvugizi ku byo bitandukanye twakoze ubuvugizi ku byanye na horizontal promotion ubundi horizontal promotion kera abaforomo n'ababyaza kimwe n'abandi bakoze kwa muganga ntabwo bigeze babona izamurwa mu ntera ntambike kandi buryo ukuri ni itegeko rya rihari kuva kera muri 2010 icyo rero twaragikoze kandi cyarabayeho gusa muri iminsi corona aho iziye bisa nk'aho byari byahagaze ariko n'ubu turatora ko uvugizi kugira ngo abaforomo n'ababyaza bongere babone izo promotion twagiye dukora uvugizi kubyaye na condition de travail kandi mu byo kuri condition de travail zageze zamuka ariko nanone turateganya gukomeza gukora ubuvugizi cyane cyane kubijyanye no kongera imibereho myiza y'abakozi aforomo n'ababyaza kongera ubuvugizi ku bintu bijyanye n'umushahara dufite ntago ujyanye n'igihe na gatoya kongera ubuvugizi ku bintu bijyanye n'amasaha y'akazi abandi amasaha y'akazi abaye hafi 40 twe turacyakora amasaha arenga 60 kandi mu byukuri amasaha ntago tuyahemberwa icyo tuzagikoraho ubuvugizi muri imanda ikurikiraho ikindi cya gatatu tugomba kongera ubuvugizi kugira ngo agaciro k'umuforomo n'umubyaza kagaragare muri societe muri communauté organisation ikomeye ifite ikintu cya sustainability muri yo cyo ni kimwe ikindi cya kabiri ni organisation ishingiye kuri demokarasi amatora yacu agenda mu buryo bwiza dufite abantu baduhagarariye batorwa na bagenzi babo ku rwego rwa centre du centre hasi kuzamuka kuri rwa district ukazamuka ku rwego rw'igihugu kandi abantu bose baratorwa bisobanuye ngo ni organisation iri sustainable mu buryo bwa demokarasi mu buryo bwa leadership na governance uretse icyo ngicyo none twagezeho navuga yuko mu minsi yashize mu myaka ishize twibanze cyane mu kuzamura ubushobozi bw'abanyamuryango mu bijyanye n'akazi bakora cyane cyane icyo twita CPD ni continuous professional development guha abanyamuryango amahugurwa ahoraho kubafasha gutera imbere mu bijyanye n'akazi bakora nk'ubu mu myaka 5 ishize twabashije guha amahugurwa abakozi bari mu kazi baforomo n'ababyaza bagera ku 600 ariko ku buryo bw'umwihariko bwa RNMU twatanze abaforomo bajya gufasha abagera hafi ku 200 urumva iyo ni achievement ikomeye cyane RNMU igizwe n'abanyamuryango basanga 10,000 ariko nanone bagakomeza kugenda bakora ubukangurambaga kugira ngo n'abatariyandikisha babe bakwiyandikisha bakomeze guteza imbere urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Ni igishanga bavuga kuretse kuba ngo kimaze igihe kitabyazwa umusaruro ngo gikomeje no kubateza ibihombo bitandukanye bitewe n'uko ngo harubwa amazi yacyo ngo usanga datemba ibi ngo bikaba intandaro yo kuba inka zabo zikomeje kuhapfira nk'uko babisobanuraga Amazina yanjye ni Kagabo John ntuye mu karere ka Nyagatare umurenge wa Karangazi akagari ka Rwisirawo Iki gishanga ni igishanga cya Karangazi Nuko uvuga ngo iki gishanga gituruka iyo ngeyo za Rwangingo kikagera ndakikagera ku Kagera ni kinini cyane murakoze nange ndumworozi nororeye hano muri Karangazi hari ukuntu batubwira ngo tworore inka za kijyambere zitanga umukamo cyane ko dufite n'uruganda rw'amata rurimo kubakwa rutaraka rw'inyange ariko inka ya kijyambere ntago ishobora kubaho kuko iyije ntago yarenze waba wayiguze cyangwa se niyo wateze intango kabyaza ntago ishobora kuhaba cyane cyane inka z'amajigija zirapfa cyane zicwa n'uburwayi buturuka ku mazi mabi n'igishanga ubwacyo kitari cyiza dufite ikibazo cy'igishanga nta nama twigeze tubona yo ku watugira inama yuko twakora icyo gishanga cyangwa se ngo tubone udutera inkunga gukora kuri icyo gishanga amatungo arapfa nta musaruro kibyara zirapfa hambere hapfuye inka inyana eshatu nziza zirapfa ariko bazisangaga imisundo
mumwijima. Aba baturage cyo bavuga ko badahwema kugaragariza ubuyobozi ndetse ari nacyo bifuza n'uyu munsi nuko iki gishanga ngo babafasha kigakosorwa ndetse ngo kikaba cyababyarira n'umusaruro. Icyo atugaga ngo kiraza guhingwa, kiraza gukosorwa, mbese bagaragaze ko kiza guhingwa. Twasaba guvugiza ubwuko kino gishanga cyakosorwa, kigatunganywa, kikabyazwa umusaruro na leta n'abaturage tukakiboneraho umusaruro. Ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare bavuga ko ari ibishanga byamaze gutunganywa ndetse bakavuga ko n'iki nubwo batahita bemeza umunsi kizatangira gutunganyirizwaho, ariko ngo ku bufatanye na Rabu nacyo ngo kiri mu bishanga bigomba kuzatunganywa. Ibi bisobanurwa na meya w'aka karere Bwana Gasana Stephanie. Yego, hari ibishanga, dufite ibishanga bitandukanye. Hari ibishanga byamaze kuvugururwa, byamaze gutunganywa, bishyirwamo gahunda zo kuhira imyaka ndetse ubundi ugasanga ifite no kwifasha ubworozi. Kiriya gishanga rero nacyo bavugaga nacyo kiri muri gahunda yo gutunganywa. Ntabwo navuga ngo ni itariki nizi, ariko ni igishanga turimo dukorana na Rabu na Minagri. Kiri mu bishanga byamaze kurebwa, bigomba gukorerwa inyigo, nacyo kikazatunganywa kugira ngo gishobore kubyara umusaruro urenze ubugi byari ubu ngubu. Ariko igihe kitaratunganywa, nzi ko nubwo hari ibibazo muvuze ko gifite, ariko muri rusange abaturage bahari bagikoresha nabo kiracyabafitiye akamaro. Ariko turifuza ko gitunganywa kugira ngo kibyare umusaruro urenze uwo gifite uyu munsi. Iki gishanga ubusanzwe usanga abaturage baza bakihingiramo imyaka itandukanye ibatunga, ariko nanone abagituriye bakavuga ko kiramutse gihawe umurongo ndetse kikabyazwa umusaruro, gishobora gutanga umusaruro wisumbuyeho bitewe n'ubuso bwacyo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare.